Byagutunguye cyane ariko. Ntabwo ndimo kubyumva na n'ubu. Biga ni ibintu biba bisanzwe nyine, umuntu arahinduka mu buzima, umwanya mutonya, undi mwanya nyine wenda Ibitekerezo rero, use mwana wanjye uracyari muto, uracyari inkumi, ibitekerezo bituma wiheba gutyo, ukigunga gutyo. Umubyeyi wese arera ashaka ukuza, maze ngo uwabyaye azaba intwari. Ariko njyewe ntabwo nzapfa. Sawa rero, nimba rero ariko ntihagire undi muntu umuvandimwe ubigwamo, reka ino game igume hagati yanjye nawe. Kandi umenye neza ko ari amakuru yamenye, famille yose yarareba. Yewe nuriya mukecuru azajya areba ku jisho ryawe, arebe no kuri uriya, azabibona neza. Uramuzi ntazi kubeshya, niyo umureba mu maso ye ntibibaho. Nta kibazo, tugomba gupanga deal. Rero bireke rero, dushaka uburyo umukecuru umugusha neza. Nushaka rero munabwiye bimwe n'ubundi wateguraga kumushopingira kugira ngo umenye ibyo wagombaga kubona, urabibona, bigusubiriremo. We nshakira document uyime mu ntoki, tuzagenda tuyikoremo kopi, tumusigire fake, original tuyijyane, twikorere ibyacu azi ngo abitse impapuro. Kandi ubwo nabonye Manzi igihe namwirukiraga avuga ngo azaguma hano, ngo ni kure kumusura, nta gahunda yo kuva hano afite, ni ukuvuga ngo yazamukanye n'ibyo byose. Nyine muhe, nta kundi nese narenza hiti, tubikore uko nguko nyine, ntari bito, umupangu ni uwo nguwo. Ni uwo rero, ahubwo bagomba kujya kungurira byeri, dore ubwumvukishije amafaranga. Iyo nda yewe njyewe se mfite amafaranga? Si kwa boss se? Uradusuye kuko ntabwo ari ubwa mbere nkubonye. Ntabwo ari ubwa mbere? Oya, numva atari ubwa mbere nkubonye muri uru rugo. Ndi inshuti y'umuhungu wawe. Ndi inshuti y'umuhungu wawe Manzi. Manzi ni inshuti yanjye kuva kera, kugira ngo twaraniganye. Uriya se ko yize byinshi ntamenya, uriya yarize kurya yari umwana umwe ariga na n'ubu akiga. Hari igihe njya nicara hano nkumva barimo baravuga ngo yagiye ku ishuri. No wa muntu wese kwiga bijya bihagarara. Umva, uriga paka kuri za doctora, ukiga, ngira ngo n'abafite amadoctora bakomeza kwiga. Kwiga nawe ibyo ni iby'abo twebwe kera twose uko barigaga bishoboye babigiyemo bakiga bakarangiza. Nuko njyewe rero ndi inshuti ya Manzi, twariganye guhera mu myaka mitoya, turazamukana, gusa twongeye kuza guhurira nyine mu kazi. Aho akora murakorana? Turakorana, ibiro byacu biregeranye gutya. We ko utakoze se kumva mbona uwahanajyayo buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi? Ubwo nuko atarabona agakonje, kuko nanjye muri ino minsi ndi mu karuhuko. Ndi mu karuhuko ariko kandambiye, nanjye ndumva rwose wapi nkumbuye abakozi. Mugeze aho mu rugo mukumva muraharambiwe, mukumva cyane cyane. Nawe uzazana wasanga utajya umubona, ubwo rero nubwo utamubona akaruhuko rwose ntakabona, uzamuhaga. Munsi akaruhuko ntabwo mba namubonye, aba yagiye buri munsi, aba yagiye buri munsi, aba yagiye. Rero abakozi nzi ngo akazi kanyu gahoraho buri gihe buri gihe buri gihe. Rero nyine abakozi bakora mu makampani, abakozi bakora mu makampani bagiye mbese bagira igihe baruhuka, umwe akava muri konji, undi akayijyamo, undi akava umwe gutyo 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 gutyo, bagenda basimburana kuko ntabwo bose babona konji. Ubu nimva muri konji nkajya mu kazi, hari undi uzabona konji, wasanga ari umuhungu wawe. Yego, wasanga ari umuhungu wawe uzahita ubona konji. Twebwe tuba tutabizi, ntabyo tuba tuzi. Manzi rero twariganye kuva kera, twongeye guhura nyine turamenyana, twari inshuti. Urabizi abana ntabwo bakunze kwibagirwa, ntabwo bakunze kwibagirwa cyane, kereka iyo bahuye n'ibintu bibasenya ubwonko, nk'ibiyobyabwenge n'ibintu bitandukanye bikabangiza mu bwonko, nibwo bagera mu myaka ikuze bikabacanga, ibyo mu bwana bakabyibagirwa kubera bya bindi bagize iki baba barivangiye. Oya disi, mwebwe muzagume muba abana beza musurane. Manzi rwose naramushimye kuba yarashatse, ariko gusa ikibazo ni uko yansize mu buzima. Ntabwo mwabikorera rimwe. Yansize mu masura. Ntabwo mwabikorera rimwe, ntabwo byashoboka. Buriya nawe uzagira igihe cyawe. Bimwe ngo iyo tuganira mba mubwira ati nanjye mfite ishyari ryiza. Isaha n'isaha. Ngaho gira udutumire rero nawe rwose ngomba kujoyininga gahunda urimo. Mama rero none ntabwo nzi yuko njya kumbona ariko ntabwo wenda turabasha kuganira. Nibwo bintu wenda tuganiriye. Uretse kukubona uri kumwe n'abana ba hano, nkakubona uri kumwe na Manzi. Basi ntabwo ujya kubaza Manzi ngo wenda uriya musore ukunda. Sinkubwira ko nta mwanya ngira wo kwicarana nawe. Nta mwanya ngira wo kwicarana nawe iyo atari mu kazi, ari kumwe n'umudamu kandi ntabwo wabyivanga n'ibyo n'umudamu. Birumvikana nyine kuba uri nk'aha ngaha nyine baba bahari uba umeze nk'umukozi. Oya. Oya ntabwo naba nk'umukozi mu rugo rw'umwana wanjye, ubwo mba ndi mu turimarimu nyine dusanzwe. Ariko hari ikintu nshaka kukubwira. Sinzi umuntu uri gukomanga, reka ndebe. Karibu. Yes, muhire. Uraho neza mama. Uraho neza. Amakuru. Ni sawa. Hano hantu uraharambye. Iyi ni famille. Yeah, of course. Yeah. Ariko ndabona hari imboga, man uri kurya iki se? Sigaye niyitaho. N'agasiporo kenshi. Cyane ni nk'itegeko. Amakuru se yo mu kazi? Cyane tumeze neza. Mama mumeze mute? Turaho mama, turaho turashima Imana. Amakuru yo muri uru rugo ko mbona ntawe ukoma. Turaho turakomeye, abandi baba bagiye mu turimari hirya no hino. Ariko turaho, ariko ntabwo waherukaga kudusura. Ni nka yose umuntu aba yirukanka areba uko iminsi yagenda. Mama n'abashimije, ndabona amasaha yagiye. Yagiye pe. Ubwo muhireje reka mbasige mwiganirira. Noneho nanjye nde nyarukire mu rugo ndibikora. Ariko ntabwo muhira yirukana. Ntabwo nirukanye. Oya rwose, sara umuntu yirukana abashyitsi oya rwose. Oya karibu. Naje gusaga. Nta kibazo kandi urakoze. Muhira rwose ni inshuti yanjye, turaganira dukundira guhura kenshi, turahura tukamena habi. Rero we dukunze guhura cyane ntabwo twabitindaho. Nta kibazo rwose kandi urakoze. Ni mugenzi wanjye rero reka ngende. Manzi nazo umubwire ko naciye hano. Ndabimubwira rwose. Ndabimubwira. Ubwo nawe ubashije kumenya Imana ishimwe. Ndabimubwira. Ngaho rero. Ubasuhuze. Ndabasuhuza. Sawa sawa. Muhire. Sawa mani. Ngaho rero. Sigara mukecuru. Nganiriza mukecuru. Amakuru y'iminsi se? Turaho mwana wawe. Ibyiringiro yari yagusuye. Yari yansuye. Manzi ari he kari inshuti magara? Ntawe uhari. Ntawe uhari nibyo namubwiraga umwana ntajya akunda kuba hano, nanjye mbona agenda mu gitondo akagaruka nijoro, agenda mu gitondo akagaruka nijoro. Uriya kwicara mu rugo kwe ni ntabwo byashoboka. Inshingano ni nyinshi, afite umugore, afite mama hano, hari akazi kamureba. Ibyo byose biraza bikamugwaho, zikaba inshingano zikomeza kwirukanka. Ariko se ntibagire n'ikiruhuko? Hano mu mujyi uruhutse ni wowe uhomba. Ushobora guhagarika akazi kamwe akaba agiye gukora akandi. Buriya wenda ntisinzi niba babikubwira byose ariko twese niko tubikora. Abimbwira se ngira umwanya wo kwicarana nawe? Ariko birakwiye ko washaka akanya mukajya muganira. Reka da, ntaba hari igitondo bari jugujugu, ku mugoroba azananiwe. Ariko madamu wese? Madamu ari aho, mu kanya avuga ko agiye kujya ku isoko, ntumbaze nabonye amasoko y'i Kigali, akantu kose ni tururururu, akantu kose tururururu. Ntabwo ari nka biriya byo mu cyaro ugenda ugasoroma munsi y'umurima. We yangeyeho nari nzi ko umuntu agura ikiro cy'umunyu akakimarana iminsi. Oya hano ntibyakunda, agenda agura gake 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 gake. Ariko inaha inyanya ni mu isoko, indagara ni mu isoko, umunyu ese ntimugira naho musaba umunyu? Ujya wakomanga mu rugo rw'abandi usaba umunyu koko? Twebwe se ko tuwusaba. Ntabwo bagukingurira. Twese ko mu cyaro tujya kuwusaba. Muracyagira umuco hariya. Yego ku Mana yanjye. Ujya munsi y'urugo wabuze akunyu ko guteka bakaguha akunyu ukaza ugashyira mu nkono. Hariho ntabwo byakunda. Ukazategereza umunsi w'isoko ukagera. Nyine hagati aho ngaho ninjiye hano mbona Byiringiro arimo muganira. Umeze neza? Nta kibazo pe, nta kibazo. Byiringiro yambazaga nyine amakuru ya Manzi. Manzi yigeze kumbwira ngo warwayeho. Nararwaye, maze iminsi nararwaye, ariko ubu ndaho birimo. Ariko urasa neza nta kibazo. Ndaho ndimo koroherwa, ariko rega ntimukange ko turwara, tuzajya turware n'izabukuru namwe mwirirwe mwahangayitse. Erega ko muma mubona iminsi igihe tuba twarababyariye. Ni igihe kinini. Ariko gakoramo, ujya ubasha gukoramo agasiporo gakeya ko kugendagenda. Ntabwo nabyishimiye. Kuko kuguma imbere ya televiziyo byo ntiwabishobora. Televiziyo se ugira ngo ndayireba? Biriya Manzi ataje ngo abicomeke cyangwa umukazana wanjye ngo abicomeke, ntango ndakanyagwa mbona bacomokora bashyira aha, bongera bacomokora bashyira aha, ntamenya ncomeka nshyira hehe. Oya, usibye ko ushobora no kubikubaga. Nabonye ari ibinyabuzungu byawe biranatwikana rimwe na rimwe. Reka da. Ndagira nti sasa rero ngaho noneho umva ngo umukecuru yahiye. Wowe ujya ufata akagendo ka misa. Iryo ryaba ari ishyano. Ujya ujya mu misa mu gitondo ugende, nabyo bizajya bigufasha. Iyi misa njyayo ya mu gitondo kare kare, ariko nabwo ntabwo ari buri munsi. Hari igihe nkanguka nkasanga ndananiwe, hari ubwo mbyuka mu gitondo nkasanga umugongura, nuko iyo mbyutse numva mfite akayenge ndagenda nta. Mukunda rabizi rumwe agasara pururwa. Shaka iki? Ndashaka umfashe mubyeyi. Yaramufashe iki? Ndashaka umfashe. Hari umuntu dufitanye ikibazo. Dufitanye ikibazo kimeze gite? Hari ibintu ushaka mubyeyi, ndashaka imitungo ye mubyeyi. Ikibazo cyawe rero ufite hano, hari icyo bakuru bakugomba kugira ngo bakire ikibazo cyawe. Uragifite? Yego mubyeyi. Ikintu bakuru bakugomba hano, hari ikintu ugomba gushyiraho hano kugira ngo babashe kumva ikibazo cyawe. Subizayo. Ntabwo ibi ngibi abakuru babikunda. Iyo nawe ukumva mbabarira w'imbabasa mwana nkunda naje nazu ubugome bwawe mbabarira basi nuze bwarimwe magusaza nanduranije ese nagutwaye iki mwana nkunda. Umubyeyi wese arera ashaka gukuza maze ngo uwabyaye azabe intwari. Ariko watengushye abakubyaye.